Ako shimwe nindi kumva nibiki ngo nyara kuburika. Kari kari kari. Ukabila no comedy. Wewe samadongo. Niko turi kugenda demarisha turi kujya urayize. Ntayo nzi boss. Wanshoreje Jose Mayimeni. Nubwo ngo demarisha turi kugenda ntabwo yizi. Igicyo cyawe cy'ubwonko cyagendanye na bitigito ya cyakirunga cyangwa. Boss naye nje nibaza niba ari isuri yaje kagitemba. Naje simbizi gusoneshoje na isamba. Ndu mukozi uri ibipondo. Nabwo ita ariko reka. Ndabizi ugira ivuzi yivuze. Yego boss. Ngawe ikambuje uhundi duta tujya kureba icyo cyaha. Bomba clap. Murebye boss ankore, enda muteza kuri sho rw'ubyo runanyarira hasi. Ako sha. Akajya ari nkubitishijwe niko akakugejeje. Cyaboka. Nde boss. Umvare, reka ngi, bintu by'ibigambo numvise ujuju. Reka nihamagare ishuri wa ikintu wongera kurenza. Imana ikunda abagabo ntabwo uyu mugabo asa kubasamba amasahani y'abakire byari mvungo gitangiye gutomboka kizanira n'uyu nguyu ni we ugwesa amadongo ntabwo uzagera ku rwego tuba twarakoze papa naku ugwesa amadongo we sharif vayo hano ndakubona ndabona nanakuboneye hafi noneho ntabwo bingoye cyane wari wanejeje menye unankumbuye niwe mukobwa nabonye none Imana nanjye mba nagufumbuye niyo mpamvu mbanje no kukureba yego sheri niwumva agatoma kaza kagahehereza umutima wanjye wowe uzajya ku rwego ryari cya kimutima bomba clap ngaba sheri ngo inunyeze nubwo ari muri covid no bomba rota cyangwa bomba clap Ako sheri iki gihungu mubana abantu ari igisaza. Ubu kiba kiri ku. Nina sheri niko nisanje ne. Nanje sinzi iki gihungu gwaraye pe. Nanje simbiye. Ngangwe no nyihoberere. Bomba clap. Ariko boss uko ibintu niba je kugihuza iki imvura je kugwa tutane za matora unyaraho. Bomba clap. No. Ako sheri, wokanyari towe. Ibyo ni byo kuza kungira imbere umukobwa nikundi. Uzi ko Ako sheri ibintu ndi kumva nibiki ngo nyara kuburiri. Reka sheri ku muntu w'umugabo nkanjye nyara. Reka reka nari yarambiye ngo ngi imodoka yanjye indege yanjye nako yatobokeye muri Suwede. Imodoka yondegera. Indege ngo yatobokeye muri Suwede nyine yarambiye ngo aho kumwe wakawunga mu ndege. Aha, niba ufite n'indege uri umukirizano. Oyange. Rukugukunda. Umutima wose ugere rumoze nkubwire buriya twe tuba twarakize buza tari ngenda gusokana mu bwami uri kubyumva tewe bomba clap umva nibyo ntugire ubwoba ikofi ni yanje ngo buze ngo gusokana mu bwami ni mu bwami ugomba kubyemera
ese ubyura muhunga ari kuvuga reka umuntu wanje wo mukira nakubwiye nibitendo byose dutegeye uraho nananyara kuri wapi ya mbere aha na wamenye uko bimeze bomba inganda ikinganda niba cyakiwe duraza munsi y'ubuye kugira unyare cyangwa tugende muri matanzitu dore ko ubeshya ngo nta no mugoro ufite umuntu ushaje nka yawe umugoro unyara kuburiye Vocabulaire no comedy.